umunsi wa mbere mu gihugu cya Libya ikipe y'igihugu igereye irumvikana bitegura umukino w'amajonjoro y'igikombe cya Afrika 2025 turi kumwe na Vice President Bwana Marcel Matip akaba n'umuyobozi wa delegation Vice President muraho muraho cyane wari wewe delegation rero kuva mu Rwanda abasore bakaba barahanga bakoze mu mwitozo wa mbere amakuru cyangwa abo waje uyoboye bameze bate bahageze gute bakiriwe gute murakaza cyane icyambere nuko dushima imana kuba twashoboye gushyika amahoro urugendo ntawe rwari rworoshye ni urugendo rurerure ejo twahagurutse hafi saa kumi n'igice ariko tugeze ino hagati ya saa yine na saa tanu kuvuga ngo urugendo rugera ku masaha hagati ya 12-13 urugendo rutoroshye ariko cyane cyane byatewe na esikale twakoze y'amasaha arenga atanu mu gihugu cya Misiri I Cairo urebye kuza muri iki gihugu kubona indege ntabwo byoroshye ariko kubw'amahirwe abasore bashyitse byinshi bakenaniwe ariko ubungubu bameze neza tugeze n'amahirwe babonye umwanya wo gukora imyitozo ya mbere kuri uyu gicamunsi kugira ngo baranure imitsi n'uwo munaniro ushobore kuba washira mu by'ukuri urugendo rwagenze neza byinshi nyine rwarerure ngira ngo akabazo kashatse kugaragaramo ni kuri migration tukigera hano ariko na byo twabikurikiranye ibibazo birakemuka kuko hari ibikoresho bashaka gusigarana ngo bitemewe kuba byakwinjira muri iki gihugu notama kamera z'abanyamakuru GPS z'abakinnyi ariko ibyo byose twabikurikiranye birangira amahoro rero twavuga ko nubwo rwa rurerure ariko abasore bacu bahagaze neza bari determine bazi ikibazanye bafite intego bafite intego turashima staff uburyo bakurikirana umunsi ku wundi ariko nanone tugashima n'imbaraga abasore ubona bafite umunezero na determination nk'uko n'ubundi wari wewe delegation hari abumwagejeje hano tuvuye I Kigali ariko none ntabwo group iruzura iruzura ryari kugira ngo umutoza intwaro zo zese abazifite uko azishaka nibyo koko hari mu basore twagomba kuba turi kumwe nabo 25 ubu ngubu twashyize hano turi 18 hari abandi 7 bakiri mu nzira bazagenda hari abari bushyite uyu munsi mu ijoro hari n'abazaza ejo mu bihugu aho bakina amakarabu yabo bari bagifite imikino so rero turi kubikurikirana ku buryo ejo bundi bose bazaba bari hano bose bagakora imyitozo hamwe n'abandi ndavuga ngo abo 7 bakiri mu nzira nabo ejo cyangwa ejo bundi bazaba bashyitse nabonye uri kumwe n'abayobozi niba bari aba federasiyo yaha mu gihugu cya Libya dusanzwe tuzi ibihugu by'abarabu muri ya gahunda yo kugira uburyo adiveriseri bamucisha hirya no hino nk'utuyoboye hano hari icyo wari wabona hari icyo wasanze muri rusange usibye ibyo byabaye kuri airport serivisi nziza zitanoze ariko ibintu byose bimeze neza kuri hoteli hoteli turimo ni hoteli nziza irempekable ibyumba byiza abakinnyi bahageze delegasiyo yose yakirwa neza nta kibazo twageze n'amahirwe rero twahuriye n'umuntu wa CAF security officer wa CAF yahereje gukurikirana ibintu byose bimeze neza kuko iyi mikino mpuzamahanga CAF ikurikirana hafi wohereza umuntu usibye abakomiseri bazaza ejo ariko uwo security officer twamusanze hano atubaze se bimeze neza mafashwe neza muri rusange nta kibazo bijyanye n'ibyo federasiyo agomba gutegura imodoka ibyo byose byari bitegwa nta kibazo dusoze rero dusubira n'ubundi kuri gahunda yatuzanye ngira ngo mu bitabo by'abanyarwanda bishimiye ikipe y'igihugu kugeza ubu kurezi ritigenda igira ariko none n'irushanwa rindi tuje dutandukanye na kalifikasiyo y'igikombe cy'isi iki ni cya Afurika turahera na Libya murakora iki ku ruhande rw'abayobozi kugira ngo bamintene iyo gahunda yo gukomeza bitwara neza icya mbere ni ukwegera abakinnyi kubaganiriza motivasiyo kuganira nabo kumva niba hari ibibazo bihari bigakemurwa hakiri kare tukababa hafi tukabumva tukabegera staff technique umutoza tukumva gahunda afite ibyo akeneye byose bikaboneka ku gihe hari bien sûr determination baba bafite ariko nanone ibyo baba bakeneye ibyo bibuze yamora ya determination isubira inyuma so ni ukubaba hafi nk'ubuyobozi ni ukubaba hafi techniquement niba hari igikenewe administrativement byose bikaba biri tayari so rero nicyo dusabwa naho ubundi abahungu bacu imbaraga barazifite ngira ngo nk'uko abanyarwanda bamaze imisi babikurikirana muri elimination y'igikombe cy'isi abanyarwanda babonye ko abahungu bashobora kugira ibyishimo so iki gikombe rero cya Afrika tumaze igihe kirekire tutakijyamo birashoboka kuko n'ubundi amakipe tuzahura amwe dusanzwe duhura izo za Benin za Nigeria
ni bisanzwe n'umupira ariko kingeze nuko abahungu bacu bagira intego so intego rero barayifite bari determine bashaka guhindura amateka so yuganiriye nabo rero umva ni urabona ni generation shasha ishaka kugira ikizasiga nibura igaheza abanyarwanda ibyishimo kandi mu byukuri